Nimumubise dore yariye karungu. Nimumubise dore yariye karungu. Imvano y'uyu mugani. Turabasuhuje kandi tubifurije ibihe byiza. Duhuriye kuri Kwizera Ildefonse Official. Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda, zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Mu Kinyarwanda hariho ingeri ebyiri z'insigamigani. Hari insigamigani nyirizina, n'iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo, ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihame. Nka Nyiramataza Mukarukari ati ngiye kwangara. Nka Bajeyi ba Sharangabo bati yarezwe Bajeyi. Nimumubise dore yariye karungu. Hakabaho kandi insigamigani nyitiriro, n'iz'ibindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani. Harya ko kuvuga ari ugutaruka, nk'iriya musheru ipfana iki na mutamu. Tubahaye ikaze kuri Kwizera Ildefonse Official. Tuganire kuri uyu mugani. Nimumubise dore yariye karungu. Umugani baca ngo yariye karungu cyangwa yarumye karungu wakomotse kuri Nyirakamagaza n'umugabo we Karungu wo mu Rwampara rwa Kigali. Hari ku ngoma zo hambere. Bawuca iyo babonye umuntu warakaye yarubiye, ndimwe bavuga ngo nimumubise dore yariye karungu. Uwo Karungu yari atuye mu Rwampara rwa Kigali, akaba n'umushumba wa Rwoma wahugiye mu nka gusa. Yabayeho mu gihe cya Mushoranyambo, ari we bita Rugarukiramfizi, wa wundi uvugwaho ubusambo bw'agahebuzo. Kubera iyo ngeso y'ubusambo, Rugarukiramfizi yamaze kunaniranwa n'abe mu Buganza, atura mu Bwanacyambwe ahitwaga ku Gasharu, niho yise Mburabuturo. Amaze kuhatura, umugore we abura amavuta yo kurunga, yajya kuyaguza mu baturanyi be bakamushwishuriza, bakanga kuyamuguriza. Rugarukiramfizi abyumvise ati ino si inturo ni Imburabuturo, izina rifata ubwo. Bibaho biratinda, bukeye arapfa, apfa azize ubusambo bwe, asiga umugore we Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari n'umushumba wabo Rwujakararo. Yapfuye ari umutunzi wavugwaga cyane, ariko muri ubwo butunzi bwe ntagire abagaragu kubera ubusambo. Nicyo cyatumye apfa asize umushumba umwe waragiraga amashyo atagira ingano. Nuko haciye iminsi wa mushumba Rwujakararo nawe arapfa. Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari basigara muri izo nka bonyine, bakaba ari bo bakuranwa kuziragira. Umwe yaba yaragiye nka none, undi agasigara ku rugo. Babikora batyo ariko bibagora. Bukeye mu Rwampara hakaba umugabo Karungu, bamubwira ko muka Rugarukiramfizi ashaka umushumba umuragirira inka. Arahaguruka ajya gukeza Nyirakamugore Imburabuturo, amusaba amata y'ubushumba, dore ko yari umushumba Rwoma. Nyirakamugore abyumvise arishima, kuko abonye inshungu yo kumugabanyiriza ingorane. Karungu amaze kubona ubuhake, asubira mu Rwampara kuzana umugore we Nyiraneza, umukobwa w'ineza isa n'umuyange, igisingizo cye cy'ingeso nziza. Ariko Karungu uwo ngo yari igisambo gutambutsa Rugarukiramfizi utarushwaga. Yimuka mu Rwampara n'umugore we, basanga Nyirakamugore Imburabuturo. Abaha inka
10 z'imbyeyi z'intizo. Karungu amaze kuzishyikira aha Nyiraneza itegeka ati ujye unywa amacunda gusa, naho ikivuguto n'inshyushyu bibi byanjye. Nyiraneza yemera ubusambo bw'umugabo we, anywa amacunda, ikivuguto n'inshyushyu abiharira Karungu. Bukeye Karungu yongera kumubwira ati dore tumaze kubona amavuta, nayo ntukayakoreho n'ayanjye. Nyiraneza abyemera ariko agononwa. Bukeye agenderera abandi bakobwa b'imburabuturo, bayaga urukobwa, abatekerereza urupfu yapfuye. Abandi baramuseka, bamwe bamwemeza ko azajya arunga bagasangira. Arita mu gutwi arataha. Nimugoroba Karungu acyura inka, arinikiza, arazikama. Zihumuje ajya mu nzu. Umugore aramugaburira, amuhereza indosho, nawe yenda indi, barasangira. Karungu aramureba ntiyamubuza, ariko arya ajiginwa ku mutima ati nzaguharika. Bukeye Karungu ntiyazuyaza, ajya kurambagiza umugore ku Kacyiru. Ahasanga umugore w'ikirongore witwaga Nyirakamagaza. Aramusaba, aramuhabwa, aratebutsa, barashyingira. Nyirakamagaza ageze kwa Karungu agabanya inka na Nyiraneza. Nyirakamagaza ageze kwa Karungu amugabanya inka na Nyiraneza, amutegeka ko atagomba kurya ku birunge. Bukeye abantu b'imburabuturo bamaze kubimenya bati uyu si umushumba wa Nyirakamugore, ubanza ari umugabo we wazutse. Nyirakamagaza we yemera amategeko, ariko akajya abirya rwihishwa. Bukeye Karungu arabimenya, ahimba amageza yandi, abwira Nyirakamagaza ati kuva ubu nzajya ndya ibirunge bikonje, nibyo bingwa neza. Guhera ubwo umugore yarangiza Karungu agasanga umugabo mu nka, akamusigariraho ngo ashokere. Undi agaca ruhinga nyuma akajya kwiba bya birunge akabirya. Umugore yatahuka agakubitwa n'inkuba, akayoberwa uwamwibye akumirwa. Karungu yacyura akabura ibirunge, akamutonganya, bakarara ku nkeke. Nuko biba akamenyero. Nyirakamagaza amaze gushoberwa atangira kugenzura umwiba. Bigeze mu mashoka y'inka, atuma umwana ku mugabo we ngo amubwire ko agiye kureba iwabo, bamuhururije ko barwaye, ariko ubwo yaramushukaga. Umwana amaze kubwira se, Karungu ashyira nzira ajya kurya ibirunge by'akamenyero asanganywe. Ageze imuhira asanga umugore yamwihishe, asumira urwabya rw'ibirunge akoramo, araroha. Nyirakamagaza aramubaza ati ubwo uragira ibiki? Karungu aramwara, aterura urweso rwarimo ibirunge, aruciye umugore, rumusandariraho. Nyirakamagaza ararakara, ararubira, afata Karungu amushinga amenyo ku mazuru, arashingishira, arashikura, aracira, amusigana bya birunge, induru arayidehera. Rubanda barahurura, basanga Karungu yacitse amazuru avirirana n'ibirunge byamuhindanyije. Inkwekwe bayivaho, bariyamirira bati Nyirakamagaza yariye Karungu, yamuriye amazuru amujijije ibirunge yamwibye. Ngayo rero nguko iyo babonye umuntu yarakaye yarubiye, nibwo bavuga ngo nimumubise dore yariye Karungu. Nuko rero bene data bakundwa, umuntu wese yihutire kumva, ariko atinde kuvuga kandi atinde kurakara. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 19.